Yes, nongeye kubaha ikaze abakurikiye BTN TV. Murabizi ko ni BTN Morning Live nk'ibisanzwe. Nshimire Jiri umaze kutugezaho amakuru ya siporo mu buryo bw'incamake, amakuru aza kuramburwa ku isaha y'isa 7. Ngarutse muri BTN Morning Live igice cya kabiri, ntabwo ndi ngiye nyumaze kwimenyera buri wa mbere tuba turi kumwe na Bwana Kweli Jean Marie Vianney. Jean Marie, waramutse neza? Ntabwo biba bikoroheye, ariko ikirere ndabizi ntikiba cyoroshye, ariko uba ugomba kuba uri hano kugira ngo tugane ku bintu byinshi cyane. Ngira ngo iyo uvuye hano uhura n'ibibazo bigiye byinshi cyane. Baraguhamagara cyane rwose, bamwe tukanahura, bamwe mukanabonana. Tukanabonana, yego. Ngerageza kubafasha bishoboka. Yes, Jean Marie rero ngira ngo yakongera kwibutsa abantu bakamenya uwo ari we ndetse n'ikimugenza kugira tube twakomeza ikiganiro cyacu. Nkuko bivuze nyine nitwa Jean Marie Vianney Bwana Kweli, umunyamategeko, mpagariye umuryango sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda. Yego. Akaba ari sendika imwe mu masendika dufite mu gihugu cy'u Rwanda, ifite ubuzima gatozi. Hanyuma rero akaba ari yaraje kugira ngo ifashe abakozi bakora muri ubwo bucukuzi kurenganurwa ku cyitwa uburenganzira bwabo bwahohoterwaga, bifitanye isano n'icyo bita itegeko ry'umurimo icyo riteganya. Yego. Ariko nanone mu kubafasha kubarenganura ni no kubashyira ku murongo kugira ngo abakoresha nabo babonereho kuba babona umusaruro mwinshi, uko abakozi bafite organization hagati yabo bakora bakunze akazi n'umusaruro uriyongera, bityo n'igihugu cy'u Rwanda kikongerwa kikunguka mu bukungu bwacyo, mu bijyana no kugira ngo iyi secteur ya mine na kariyeri mu Rwanda kuko ikomeze yongera ubukungu bw'igihugu cy'u Rwanda. Ngira ngo wagiye unabigarukaho natubwira uburyo aho mwagiye munyura hose ibintu byabashije kujya ku murongo ndetse n'umusaruro ukiyongera. Ngira ngo abantu benshi harimo amategeko, hari twavuze kuri byinshi, ariko ikibazo kimwe cya kontra nicyo cyagombye kugaruka kandi nubwo twagisemo inshuro nyinshi nicyo abantu bakibazaho ibibazo. Uyu munsi turarebera hamwe iseswa ry'amasezerano kubera impamvu z'ubukungu na tekinike. Ese iyo byabayeho icyitwa indishyi cyangwa se imperekeza cyo gihe bagitangwa gute, cyangwa se binatandukanye hehe? Ariko hari ikintu nshaka kubaza mbere yuko ukomeza wenda kikugenza. Duheruka mu cyumweru gishize nibwo twabonaga inkuru nyinshi mu bice bya za Karongi na za Ngororero, abana benshi bada amashuri ariko hahandi babaga baganye mu mabuye y'agaciro. Mu mpamvu batanga zerekana impamvu zituma abana bata ishuri batarageze n'igihe cyo gukora, abana bakiri minere abenshi bajya mu mabuye y'agaciro. Sinzi ikintu wenda wakivugaho, sinzi niba mu mategeko bwo n'imyaka, ikintu cy'imyaka ntitwire tukivugaho. Ngira ngo ako akantu nagira ngo usubize mbere yuko dukomeza kubindi. Urakoze cyane. Ikintu cy'imyaka y'abana bagomba gukora, itegeko rivuga imyaka nyine n'ubundi imyaka y'umwana bagomba kuba yujuje kugira ngo akore. Yego. Ariko nanone ku bintu bijyana n'icyo kintu cy'abana bakora mu bucukuzi bagata amashuri, murabibonamo namwe mubisanga mujya mubibona? Turabibona iyo tugiyeyo tukabisangayo. Hanyuma rero ariko iri tegeko ry'umurimo rivuga n'icyo bita ibihano bihabwa abantu bakoresha abana mu mirimo y'ubucukuzi n'imine. Ku buryo rero ingingo ya 5 y'iri tegeko ivuga imyaka fatizo yo gutangira gukora akazi. Icyo bita imyaka fatizo yo gutangira gukora akazi ni iyi. Baravuga ngo imyaka fatizo yo gutangira gukora akazi ni 16. Ubwo ni mu itegeko muri ingingo ya 5 y'iri tegeko. Hanyuma rero bakavuga ngo icyo kora umwana uri hagati y'imyaka 13 na 15 yemerewe gukora gusa imirimo yoroheje mu rwego rwo kwitoza umurimo yoroheje nko gukubura, turimo ubona tutagwingiza umwana ikintu tumutwaye. N'iteka rya Minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze rigena urutonde rw'imirimo yoroheje ku mwana uvugwa muri igice cya 2. Imirimo ibujijwe ni mu ngingo ya 6, ibujijwe gukoresha umwana. Twakibuze ubushize gukoresha umwana utarageza ku myaka 18. Umwe muri iyi mirimo ikurikira birabujijwe. Iyo mirimo ni iyihe rero? Umwana utarageza imyaka 18 ibintu atagomba gukoreshwa.
hari imirimo ihungabanya imiterere y'umubiri w'umwana, kuba yakoboka, yahungabana, yakomereka, yagwa. Imirimo ikorerwa munsi y'ubutaka, kujya gucukura munsi y'amazi kandi harehare cyangwa se hafunganye. Imirimo ikoreshwa imashini n'ibikoresho bishobora kugira ingaruka mbi cyangwa isaba guterura no kwikorera umutwaro uremereye. Yose ni imirimo udakoresha umwana. Icya kane ni imirimo ikorerwa ahantu hari ubushyuhe, ubukonje cyangwa se urusaku. Iyo yose ni imirimo ikoreshwa umwana cyangwa se ibintu bitigita n'ibindi byangiza ubuzima bw'umwana. Icya gatanu, imirimo ikorwa amasaha menshi mu ijoro cyangwa ikorerwa ahantu hafunganye. Bakangiza bavuga bati iteka rya minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze rigena imiterere y'imirimo ibujijwe ku mwana. So ni ukuvuga rero icya mbere cyo umwana ni umuntu uri munsi y'imyaka 18. Icya kabiri, mwumvisha imirimo atagomba gukoreshwa. N'ukoreshwa imirimo uri hagati y'imyaka 13 kujyana hejuru, hari uturimo agomba gukoresha tworoheje. Rero hajemo ikintu cyo guta ishuri. Nicyo cyorezo kigezweho ubu ngubu muri kino gihe kiraduhangayikishije na sendika, kuko abakozi twemera bagomba gukora muri mining cyangwa se muri kariyeri no mu micanga n'umuntu wese uri hejuru y'imyaka 18. Kuko murabona ko hano muri ibi twavuze hano nta mwana wemeye gukoramo kuko nta murimo woheje wamuhariye. So rero za Ngororero na za Rutsiro ni ikintu kigezweho kubera ko iriya migezi bafite, iriya migezi imanukamo amazi menshi, gushumura aho bagiye bacukura bigatwarana twa mine mu mazi. Abana mu gitondo bakizindira bakajya gukuramo, kujonjora bashyira mu mifuka, bakajya kubigurisha n'abantu bakuru ubucuruzi butemewe. So haba ibihano rero biri mu ngingo za nyuma z'iri tegeko byo guhana umuntu wese wakoresheje umwana, harimo n'ibifungo. Niyo mpamvu byakomeye, turaburira abantu kutongera gukoresha abana, turaburira abantu kwirinda umwana wese mu bucukuzi, mu birombe, kubera ko ni ibihano biteganyijwe bikomeye cyane. Wenda ntari buvuga none ahangaha, ariko ni ikibazo gikomeye cyane gihangayikishije sendika ariko n'igihugu muri rusange. Ngira ngo kirasobanutse, ngira ngo abantu baza no kutwohereza ubutumwa kuri 0786688503 baranazibona no kuri screen yacu. Ushobora kuza kubaza ikibazo cyangwa se ugatanga n'ibitekerezo. Ngira ngo turahera ku bijyanye n'iseswa ry'amasezerano kubera impamvu z'ubukungu na tekinike. Umwanya no twakivuzeho ubushize, ibintu twarabivuze, hanyuma muri no minsi birimo kugenda bigaruka. Twari tugeze ku ngingo za 80 ndabyibuka, twari tutarazirangiza, ariko byabaye ngombwa ko dusubira muri izi. Twasubiye inyuma kubera ikibazo abantu bafite. Ubu ngubu mu mpamvu zituma amasezerano, iyi tegeko rishyashya muzi ko ritagira imperekeza iyo umuntu yakoze amakosa ku kazi bakamuhagarika. Muzi ko ubushize baraguhagarikaga bagasesa amasezerano mu itegeko ryabanjirije bakaguha imperekeza. Byatumye rero abashoramari bavuga bati ibi ntago ari byo, umuntu wese ajya akora amakosa azi ko tuzamwirukana tukanamuherekeza. Itegeko rishyashya icyo cyavuyemo, ariko kugira ngo utarengana bashyizeho n'uburyo umuntu agomba ibice binyurwamo kugira ngo amasezerano yawe aseswe ntubone imperekeza cyangwa indishyi. Bimwe nababwiraga nyine uburyo kwihanangirizwa mu magambo, kwihanangirizwa mu nyandiko, guhabwa iminsi 8 udakora utanahemberwa, hanyuma kwirukanwa. Ubundi buryo bwose bushoboka ni ubushyirwaho n'amategeko yihariye y'ikigo cy'umukoresha cyo mu kazi. Noneho rero hari ibintu byateye muri mining cyangwa se no mu bindi bigo, ku itegeko ntabwo rireba mine gusa, rireba ibigo byose byigenga, ariko turavuga ibijyanye no muri mine twebwe, wenda ubwo n'abandi nabo bazajya babiboneraho. Katwumve umuntu icyo avuga niba bijyanye n'ibyo tema. Mwaramutse? yagira ngo yumve kicamo, ngira ngo bararongera. So bantu barimo guhagarika abakozi bitwaje ko hariho ubukungu, ibintu bitagenda neza, ibintu bitagenda neza mu kigo, cyangwa se ikintu bita restructuring, no gufata inzego zimwe z'imirimo ukazihuza ukabibyaza mu rwego rumwe. Ariko bigenda bite kugira ngo abantu batashye muri urwo rwego? Ubukungu bwifasha nabi, cyangwa se wahuje inzego, cyangwa se harimo ikintu cy'ikoranabuhanga, bigenda bite kugira ngo abantu bagende? Biri mu ngingo ya 21 y'itegeko, ngiye kwibabwira uko iteye. Iragira iti isubikwa ry'amasezerano y'umurimo kubera impamvu z'ubukungu cyangwa za tekinike. Baravuga bati mu gihe
habayeho isubikwa ry'amasezerano y'umurimo mu gihe gito kubera impamvu z'ubukungu cyangwa iza tekinike, umukozi ashobora gushyirwa mu gihe cyo kudakora ku mpamvu z'imirimo mike inshuro imwe cyangwa nyinshi mu gihe kirenze iminsi 90 mu mwaka umwe. Donc hari ibyo bita chômage technique. Ubona ibintu bitagenda neza muri kubishyira ku murongo, ushobora gufata abakozi ukabashyira mu kintu bita chômage technique. Ivuga iki? Ivuga kugenda mukicara mudakora ariko mutarirukanywe ariko mutanahembwa. Iminsi itagomba kurenga mu mwaka ni iminsi 90. Ni ukuvuga ngo ugiye muri chômage ushobora kumara ukwezi kumwe, ukamara 2, ukamara 3 ukagaruka. Ariko nanone ushobora ukamara kumwe, hasha amezi 5 hakaza ikindi kibazo, mukamara ukundi kumwe, mukundi ukazamara ukundi kumwe, mu mwaka ukajyamo none inshuro 3 cyangwa se ukabikubitira icyarimwe ari ibyo biremewe. Niyo birenze nturenze iminsi 90. Iyo igeze ya minsi 90 ikibazo kikiriho, umukoresha ahagarika amasezerano y'akazi akaguha imperekeza turuze kubona mu kanya, uko babyatewe na cya kibazo cy'ubukungu na tekinike. Ubwo ako ni akambere bayivugaho. Igika cya kabiri baravuga bati iyo igihe kivugwa mu gika cya mbere cy'ingingo kirenze, nibyo navuga mu kanya, bifatwa nk'aho umukozi yasezerewe agahabwa imperekeza ziteganywa n'iri tegeko. Saba imperekeza tuvuge hariya mu kanya. Iyo iminsi 90 irenze uri muri chômage ufatwa nk'akazi kahagaze, bakaguha imperekeza bagusezera ukitahira. Nuvuga ngo ntiyemere kongera kugushyira mu yindi chômage nanone mu mwaka umwe irenze 90. Barangira bati umukoresha nyuma yo kubigaragariza abahagarariye abakozi mu kigo za ntumwa z'abakozi tuvuga ashobora gusezerera umukozi umwe cyangwa benshi bitewe no guhuza imirimo isa. Guhuza imirimo isa babyita internal reorganization. Donc imirimo isa mu kigo muri abanyamakuru babiri cyangwa se muri abacukuzi bakorana hamwe, iyo mirimo batereka tuyihuze tubibyazemo umwe, mwari 3 muyikora reka tuyihe umwe azajya yikora. Ibyo bintu abiganiraho, ashobora gusezera umukozi nyuma yo kubigaragariza abahagarariye abakozi mu kigo, ashobora gusezera umukozi umwe cyangwa benshi bitewe no guhuza imirimo isa cyangwa se kuvanaho cyangwa kuvugurura imikorere y'ikigo, ibyo bita nka restructuration cyangwa se restructuring. Hanyuma kubera impamvu z'ubukungu cyangwa guhindura ikoranabuhanga ryakoreshwaga hagamijwe kugira ngo ikigo kirusheho guhigana, kandi akabimenyesha mu nyandiko umugenzi w'umurimo ubifitiye ububasha. Donc ushobora guhuza imirimo mu kigo cyangwa se kongera kuvugurura ibyiciro by'imirimo mu kigo cyawe, cyangwa se guhindura ikoranabuhanga. Niba mwakoreshaga abantu bakoresha intoki, uyu munsi ukaba bazanye computer, umwe akajya bishyiramo 5 bagataha kuko ntabwo gikeneye abantu biga bandika. Niho technology tujyana n'ubundi. Hanyuma rero ubwo nanone ni impamvu zo guhuza imirimo mu kazi cyangwa se restructuring cyangwa se reorganization niko babyita, cyangwa se ikoranabuhanga. Icyanyuma rero iyo umukoresha asezereye umukozi umwe cyangwa benshi kubera impamvu zivugwa mu gika cya 3 cy'ingingo, none tuvuge abakozi urabasezereye kubera impamvu z'ubukungu na tekinike cyangwa se restructuring bya bintu nemeza kuvuga mu kanya, ashyira ku rutonde abakozi bateganywa gusezererwa hakurikijwe ubushobozi ku murimo, amashuri, uburambe muri icyo kigo n'umubare w'abantu bemewe n'amategeko buri mukozi atunze. Nabyo barabireba. Iyo bibaye ngombwa ko biciye muri za nzira navugaga, kavuga uti kubera impamvu z'uko ndimo ndahuza imirimo yanjye mu kigo, imirimo 3 ikavanwamo umurimo umwe, cyangwa se ndimo ndavugurura ikigo mu buryo butandukanye, hari abakozi bagomba gutaha ahandi bagasigara, ariko bijyana n'ibyo bita kuvugurura imirimo mu kigo, cyangwa se ikoranabuhanga ryaje, cyangwa se ubukungu bwaragabanyutse, income yanjye ntabwo ikingana nuko yanganaga, biranguma ko abakozi nsezerera. Muri icyo gihe ntabwo upfa kubasezera uko ubonye kose, ugomba kwita ku bintu bine. Wita ku kintu bita ubushobozi umukozi afite ku murimo, amashuri, uburambe n'abantu utunze mu buryo bwemewe n'amategeko. Ubu hano ntihajya hazamo ikibazo, ni muri ibi byombi ni ikibare kirebwaho bwa mbere. Byose birebera cyane. Ushobora gusanga ntunze abantu benshi kurenza, ariko ubundi ushobora hambe mu kazi, ariko sanengeye utunze abantu benshi wenda. Niyo mpamvu aba afite tableau yakoze,
hamwe hariho amazina y'abantu, yego, hirya hakaba hariho ngo ubushobozi bukaze, performance, hirya hariho amashuri yize, hirya hariho uburambe, hirya hariho abantu atunze, buri kintu akajya wenda amanota 5 ni urugero. Ku byerekeye uburambe bano bantu bose baranganya, ku byerekeye kwitwara neza baranganya, ku byerekeye amashuri hari ufite makeya, ku byerekeye abantu atunze bemewe n'amategeko harimo n'umuseribateri, kandi byose yari yabyujuje. Aho ugasanga wa wundi ufite n'abana atunze bimwe bya mbere byo yagiye yica, hari amashuri adafite, babaranshije bakavuga bati okay, turabona wa mugabo we natahe nubwo afite abana ariko amashuri ntayafite kandi ntitwaye neza hano mu bintu nk'ibyo. Ibyo bikorwa kubera iki? Kugira ngo azame ikintu biti kimenyane n'akarengane n'ihohoterwa ryo mu kazi. Abikora ari kumwe na za ntumwa cyangwa ni ibintu we umukoresha arabikora, aricara umukoresha akavuga ati ngiye ngiye kubikora gutya, of course afashwa na HR ushinzwe abakozi. Noneho uko yabikoze ku rwego rwa transparency agahamagara za ntumwa z'abakozi, akabwira ati do kubera impamvu nizi dore restructuring policy cyangwa se dore ikibazo cy'ubukungu dufite ahangaha, dore ukuntu ntimeze, ngiye kugabanya abakozi. Nabihereye kuri ibi ngibi, uru rutonde ruriho abantu n'abangaba murabazi, kanaka twasanze ibintu n'ubu bimeze gutya na gutya, bakamubwira bati ariko chef uyu muntu mwibeshye, uyu muntu nta n'umugabo ajya akora amakosa, n'ikimenyimenyi muri fayiro ye batweke fayiro ye niba hari demande igeze abona. Uyu muntu muvuga ufite abana 3 bemewe n'amategeko ntabwo ari byo, umwe n'uwarera wa mushiki we kandi ntabwo yamwadose, kuko abemewe n'amategeko nabo wabyaye cyangwa se nabakwanditseho mu buryo bwemewe n'amategeko. Aya ngaya abana atunze bose n'abashiki be uko badahari bagiye Burayi, afite umwana umwe gusa n'umugore, abandi n'abashiki bitongo mwamushyize abana benshi kandi atari byo. Noneho intumwa z'abakozi nazo zikumva ziranyuzwe, iyo liste akayimenyesha icyo kintu bakoze, akakimenyesha umugenzi w'umurimo, umugenzi w'umurimo yabyakiriye nawe agira reaction, agira icyo bivugaho. Kenshi iyo bikoze gutyo aravuga ati mukomeze kuko ntago azaza mu kigo ngo aze kumenya abo bantu ntago babazi, ugatangira gushyira mu bikorwa ibyo cyaho bikurikizwa harabaze nicyo kibazo. So rero ubwo iyi ngingo imabona yigarutseho ni imwe mu ngingo zicwa n'abakoresha benshi, kugira ngo no mu byo wabajijwe cyane umukoresha akitwaza ngo ubukungu bwagabanyutse cyangwa se turimo guhindagura ibintu byo mu kigo, akirukana abantu kuko yahawe liste na DAF cyangwa se admin cyangwa se HR cyangwa se supervisor. Iyo liste ikorwa mu buryo burimo santima, hazamo ruswa ishingiye ku mafaranga, hazamo ruswa ishingiye ku gitsina, hazamo akarengane gatandukanye, nyine gusanga nyine habamo na gufavoriza ikene wabo, so rero warumbwiye uti hanyuma ibyo bintu iyo bagusezereye gutyo baguha iki? Baguha iki biri mu ngingo ya 31 iri tegeko. Ubwo aho ni igihe urimo urasezererwa mu buryo bwemewe n'amategeko. Ubwo umukoresha bigenje atyo, ubwo tuvuze yabigenje atyo, akaguha ikintu bita imperekeza, kuko ubugiye imperekeza ingingo 31 iravuga ngo imperekeza zitangwa kubera iseswa ry'amasezerano y'umurimo ritewe n'impamvu z'ubukungu, iz'ikoranabuhanga cyangwa se iz'uburwayi. Hano bashyiramo n'icyo urwaye, ubwo muntu urwaye nawe no kubamusezerera. Mwibuke ko ubushize umuntu urwaye mu kazi twabwiye ko afata amezi 3 agakora ahembwa kugira ngo ariko wemererwe kwicara amezi 3 kugeza kuri 6 nuko ufite ibipapuro cyangwa n'abadokteri 3. Iyo gihe cyose umuganga wa mbere yaguhaye kuruhuka byarenze 15 kugira ngo uzongere 15 cyangwa se urenzeho ni 3 bagomba kubigusinyira. Ubwo kabura arwaye mu kazi, ubwo bikaza amezi 3 yashira baguhemba, andi 3 agashira bataguhemba ariko ukitwa umukozi wabo. Iyo amezi 6 ashize ukora mu kazi, ibintu habwa ngiye kuvuga hano bihangana n'ibyo umukozi wahagaritswe kubera impamvu z'ubukungu na tekinike cyangwa se twavuze mu kanya muri ngingo 21 ibyahabwa. Niyo mpamvu bavuze bati ingingo yitwa ngo imperekeza zitangwa kubera iseswa ry'amasezerano y'umurimo bitewe n'impamvu z'ubukungu, iz'ikoranabuhanga cyangwa se iz'uburwayi. Baravuga ngo bitabangamiye izindi ngingo ziteganyijwe muri iri tegeko, gusesa amasezerano y'umurimo kubera impamvu z'ubukungu
iz'ikoranabuhanga cyangwa iz'uburwayi umukozi umaze nibura amezi 12 kiba gishyiraho yego umuntu utaramara amezi 12 ntabwo bino bintu bimureba yego ubwo ahabwa icyo bita ngo integuza gusa imisi 15 amezi 12 akora nta guhagarika uvuga ngo warakoze paka naho ikoze amezi 5 ugataha ukagaruka na 3 hari umuntu wabajije ikintu nk'ikibazo nk'icyo ngicyo umva hari umukoresha ugufenta akaguha amasezerano y'amezi 3 cyangwa 6 igihe cyose uzagira ikibazo ntago itegeko rizakurengera kubera ko ariko se agiye yaguha tuvuga guhita 3 nandi mezi 3 yashaka guhandi ukazamara imyaka 5 uri muri ayo 3 abaguhemukiye uko igihe cyose 3 yarangiye batangira ni gutangira bundi bushya iri tegeko rimere nkaho ririho ikibazo baravuga bati baravuga ngo amaze nibura amezi 12 akora nta guhagarika tuvuge umaze imyaka 2 buri rugendo baguha kontra amezi 8 kandi urakora nta guhagarika ese iri tegeko rirakurengera kandi urumva ko uteranyije amezi 12 ari bararenga ku ruhande rumwe witwa umukozi kubera amasezerano y'akazi yego iyo arangiye baguha andi masezerano y'akazi ni bundi bushya batangira urundi ruhande atariko njye hano mpakoze imyaka 4 kandi mbafite amasezerano y'akazi abagenda iyo arangiye bitabamandi sindahagarika naringeje umwaka hangaha yego icyo kintu rero kimeze nkaho ni débat mu mategeko hagomba kuba ikintu bita débat kuko interpretation abantu babyumva gute iyi ngingo abantu ugiye mu mategeko umuntu nta burenganzira afite bwo kurengerwa hano wajya muri logique muri nka interpretation yego ishingiye kuri logique umuntu yakoze umwaka urenga arangaho ariko kugeza uyu munsi wa none nuko bimeze ariko ubwo abantu bajya bajya impaka iyo turi hanze y'iki kiganiro tujya impaka ku mategeko tukareba ngo isi ingingo irareba na wa muntu ufite amasezerano bagenda bahindagura ko iyo bamuhagaritse bamubara nk'amaze umwaka umwe aho ngaho so ariko hagati aho tuvuge amaze amezi 12 adahagarika ku kazi nibwo ahabwa imperekeza zo gusezererwa ku kazi uretse ingingo z'amasezerano rusange cyangwa z'amasezerano yihariye y'umurimo yego zibereye umukozi imperekeza zitangwa kubera gusezererwa zishobora kujya munsi ya inshuro 2 z'umushahara mpuzandengo w'ukwezi ku mukozi ufite uburambe buri munsi y'imyaka 5 mu kigo kimwe umukozi utarageza ku myaka 5 mu kigo kimwe yego akora iyo bamuhagaritse muri buno buryo bamuha amezi 2 impuzandengo z'umushahara w'amezi 2 ubwo harimo ibintu bibiri hano mbazi cyambere cyakirimo hano harimo ikintu bita ngo uretse ingingo z'amasezerano rusange cyangwa z'amasezerano yihariye y'umurimo zibereye umukozi donc ibi biravuga ngo ubusanzwe itegeko rikugenera amezi 2 iyo utarageza ku myaka 5 y'uburambe ku kazi kubera impamvu z'amasezerano rusange amasezerano rusange ni ukuvuga ngo babyita collective agreement ni imishyikirano mwamwaragiranye n'umukoresha amasendika ajyana n'umukoresha imishyikirano ikazavamo amasezerano rusange arimo ibintu bumvikanyeho ushobora gusanga barumvikanye ngo umukozi uzajya usezererwa hano kubera ukuntu kano kazi tuba twakitangiye tuba twagakoze aho kumuha amezi 2 muzajya mu 3 bakabyumvikanaho ati natwe dukunda akazi tugakora tugashaka ariko mu gihe umuntu agiye agira icyo ajyanye ngo uretse ingingo z'amasezerano rusange cyangwa se z'amasezerano yihariye bifitiye umukozi akamaro ibijya munsi y'amezi 2 ntibyemewe ibirenze amezi 2 niyo wagira 5 biremewe mupfa kuba mwarabyumvikanyeho mu kazi so iyo rero ntabyo mwamvikanyeho itegeko rirabakiranira kuvuga ngo turaguha amezi 2 iyo utarageza ku myaka 5 iyo hagati y'5 n'10 baguha amezi 3 yego iyo hagati ya 10 na 15 bakaguha amezi 4 kugenda ukazageza ku nshuro inshuro 7 z'umushahara mpuzandengo w'ukwezi umukozi ufite uburambe buri hejuru y'imyaka 25 yego iyo y'imyaka 25 baguha inshuro 7 naho bigarukire ubwo ugenda ufata wongera 5 wongera ukwezi k'umukozi kumwe none umushahara cyo bita umushahara mpuzandengo hano bawuvuze w'ukwezi uboneka hagabanywa na 12 igiteranyo cy'imishahara umukozi yahembwe mu mezi 12 abantu bahembwa amafaranga atangana cyane cyane nko muri za mine yego kuko umusaruro waje niko amafaranga yiyongera yego haragira umushahara uhoraho ibyo nta kibazo udahoraho rero nibwo bafata y'amezi 12 ukagabanya
igiteranyo cyabyo ugabanya amezi 12 ugahita ubona umushahara w'ukwezi kumwe. So rero kwishyura imperekeza bivugwa ahangaha niko bavuga bigomba gukorwa mu gihe kitarenze iminsi 7 y'akazi umukozi asezerewe. Hanyuma imperekeza iteganywa muri iyi ngingo ihabwa nanone umukozi amasezerano y'umurimo yasheshwe nyuma y'amezi 6 kubera uburwayi ntashobora gukomeza akazi. Ibyo navugaga, umuntu utarashoboye gukomeza akazi nawe ahabwa bitewe n'uburwayi ahabwa aya mafaranga. So ubwo rero uburwayi ni iki? Ni icyo muganga yemeye kutagishobora gukora, kuko ari umuntu kwiyenze yabona n'utundi turimo wanakora akaba atagushaka ate wararwaye akwirukana, ariko mu by'ukuri muganga agomba kwerekana ko uri muri position utagishoboye gukora nta n'ikintu ushobora gukora muri iki kigo, cyane cyane gifitanye isano nta n'ikindi nta n'ikindi kuko ari umuntu ushoboye. Tuvuge ndari umushoferi ariko mfite n'amashuri cyangwa lisansi muri contabilité mu bintu by'icungamo imari. Mutuzi ko nta kashi uri hano gutwara byananiye kuko amaguru yaragize ikibazo, ariko ushobora kujya kuri ushobora kuba security ushobora kwakira hari ukuntu bagoragoza, ariko iyo berekana ko ufite demande hari imirimo utashobora gukora of course bitewe n'ubushobozi bwawe n'ibyo wakora n'uburwayi bwawe. Ibyo babyita, ibyo nari mvuze n'ibyo twita imperekeza. Ibyo nibyo bita imperekeza. Noneho rero ingingo ya 30 yo ivuga ku kintu bita indishyi. Ubwo ibyo tumaze kubona ni icyo bita imperekeza, ni igihe wasezerewe mu buryo amategeko yemera, mu buryo bwemera amategeko. Reka rero tuvuge ko yabijambije gute? Bya bintu byo ngo abakozi ngiye kubagabanya, akoze urutonde rw'abantu bagomba gutaha. Hari ibyo benshi binababaho muri iki gihe twagiye twakira. Urutonde arukoze ko abantu bagomba gutaha. Arangije cyo kora ahita n'abasezera bahaye yandishye ndavuga mu kanya y'amezi 2, 3, 4. Abenshi bumva ntacyo bibatwaye iyo ataramenya gutandukanya icyo bita indishyi n'imperekeza. Iyo atazi kubitandukanya agira ngo ibyo bintu bamukoreye ni byiza. Kumbi dore ibintu umuntu ahabwa iyo babikoze badakurikije rwa rutonde nakubwiye, bataganiye intumwa z'abakozi, batamenyesheje umugenzi w'umurimo, bavuze bati ikigo kimeze nabi n'umutaya. Ni ingingo ya 30 ivuga ngo indishyi zitewe n'iseswa ry'amasezerano y'umurimo. Iseswa ry'amasezerano y'umurimo rinyuranyije n'amategeko rituma hatangwa indishyi. Indishyi zihabwa umukozi wirukanywe binyuranyije n'amategeko ntizishobora kujya munsi y'umushahara w'amezi 3, ariko kandi ntizishobora kurenza umushahara uhabwa w'amezi 6. Icyakora iyo umukozi afite uburambe ku kazi burenze imyaka 10 ku mukoresha umwe, indishyi ntizishobora kurenga umushahara ahabwa w'amezi 9. Indishyi zivugwa mu gika cya 3 cy'ingingo zinahabwa abari intumwa z'abakozi bamwe twavuga cya gihe, abagize komite y'ubuzima n'umutekano ku kazi n'abahagarariye sendika igihe birukanywe mu buryo bunyuranyije n'amategeko bazira gushyira mu bikorwa inshingano zabo zo guhagararira abakozi. Ibiteganywa mu gika cya 2 n'icya 3 cy'ingingo byubahirizwa no mu gihe indishyi zigomba gutangwa n'umukozi washeshe amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Donc umuntu wese utarageza ku myaka 10 mu kazi bakaba bamusezereye mu buryo bunyuranyije n'amategeko ahabwa hagati y'amezi 3 n'6 y'umushahara yakoreraga bakabimuhera imbumbi. Iyo yarengeje imyaka 10 biragenda bikagera mu mezi 9 yemereye kuba yakwaka amezi 9 y'umushahara we. Nguko rero mu nshamake aho ingingo ya 21 y'iri tegeko tuvuga ry'umurimo ihura n'ingingo ya 30 n'iya 31. Ya 31 ivuga imperekeza uhabwa iyo wasezerewe neza, ya 30 ivuga indishyi ugomba guhabwa iyo wasezerewe nabi. Hari rero bagusezera bagahita baguha amezi 2 yawe 2 ukagenda wazamenya ingingo ukongera ukaregera ya 3 kuri 6. Impamvu bavuga 3 kuri 6 umukoresha guha 3 kenshi akayaguha uburyo ushatse warekera uko none umucamanza niwe uvuga umwanzuro. Hari igihe avuga ati ndabona ukuye amezi 3 cyangwa 4
cyangwa 5 cyangwa 6. Byari umukoresha wanga amahane abona byamukomeranye arakonegosiya akayaguha tugenda tujye mu nkiko. Iyo urengeje imyaka 10 bigera mu mezi 9. Yego. Ngibyo mu nshamake kugira ngo abantu babyumve neza aho twagira ngo tuganishe uyu munsi wenda afite ibibazo babibaza. Yangira ngo ikibazo cya mbere ni cy'umuntu witwa Mutoni uvuga ati ya nawe wenda turaza no garuka turebe ku bantu batagira amakontra bwo ibintu bimeze bite. Aragira ati ibyo none se ibyo bireba bafite kontra gusa. Nshobora kuba nkoze imyaka 3 ntagarara ariko nkaba nta masezerano y'akazi ngira. Nje ntacyo amategeko mvugaho. Cyo ni ikibazo cya Mutoni ikibazo gifite ishingiro. Iri tegeko harimo ingingo ntibuka neza ivuga ko amasezerano y'akazi ni mu ngingo za mbere habaho yanditse hakaba natanditse. Ari verbal akaba na écrit. Hakaba igihe kirekire igihe kizwi n'igihe kitazwi. So iyo rero umukoresha gukoresheje iminsi 90 uko bavuga mu itegeko ataraguha amasezerano y'akazi abatangiye kujya mu makosa abagiye mu cyaha. So no kuvuga ngo ibirengeje iminsi 90 ufatwa nk'umuntu ufite amasezerano ya burundu. Kandi byo wari ufite amasezerano nubwo yabatanditse. Rero utise umukoresha na mpemukira utatama amasezerano amazashingira kuki nzagera gute uza ufite ibindi bimenyetso byerekana iyangingo iravuga ngo ikimenyetso cyaricyo gihamye yariyo yose yerekana ko wakoze aho ngaho iremewe. Ushobora kuba ufite aho mwahembewe wasinyiye, ushobora kuba warahaye umukoresha message imubwira ko imvura irimo kugwa muraza mutinze ku kazi, ushobora kuba ngo ibyo bagutumye dore amafaranga baduciye, nawe ugashobora kohereza ubutumwa kubwira ibyo ugomba gushyira mu bikorwa. Iyo byose utabifite hari abakozi bagomba gusinyira ko wakoraga aho ngaho za ntumwa z'abakozi navugaga mu kanya zabizira agahita bamuha amezi 9 bya bindi nubwo byabakomerera baba bafite ubwoba agashaka umukuru w'umudugudu cyangwa akagari cyangwa umucuruzi uri aho ngaho hafi bamubonaga yinjira mu gihe kigo hari ibimenyetso byose biremeye byerekana ko yakoraga aho ngaho. Ntagire ikibazo rero udafite amasezerano. Abakoresha benshi bibwira ko kudaha umuntu amasezerano y'akazi bashobora kumutsinda ariko umutego abashyize mu mukozi ariko ntabwo ushobora kumutsinda. Ingingo zose zishoboka ziremewe. Iyo tuganira n'abakozi tubereka ingingo ibintu byinshi ushobora gukusanya ku buryo byerekana ko yakoze aho hantu. Ahubwo ikiri mwaho wenda nuko abantu batabana bisobanukiwe. Umuntu azi ko umuntu wese udafite kontra isaha n'isaha ashobora kuba ku kazi yakirukanwa isaha n'isaha yumva yatangira ngo wenda nuko abantu baba batanabizi. Uko byagenda kose wa muntu warengeje amezi 3 aho ngaho ngira ngo impamvu babyise amezi 3 ni nuko cya kintu bita igeragezwa babita probation period. Bishobora nabyo uko byitwa amezi 3 cyangwa se agomba kongerwa nanone andi mezi 3 ntageragezwa yarenze amezi 6. Hanyuma muri 3 yudakoze performance bashobora kwirukana amasezerano agaseswa. So niyo wari nyine amezi 3 rero ukora ubwo winjiye mu cyiciro cy'umuntu witwa ko ufite amasezerano kandi umukoresha afite ibyago by'uko ayo masezerano yitwa ya burundu kuko nta kundi wayita ntabwo wayita igihe kizwi kuko ntabwo mwabyumvikanyeho mu nyandiko. Hanyuma twibutse abantu ko ushobora kubaza ikibazo cyangwa se ugatanga igitekerezo kuri 0786 850 kugira ngo Jean Marie nabe yagusubiza ko abantu benshi nzi ko ibibazo nk'ibi ngibi cyane cyane mu makontra bafite. Hanyuma wenda ikindi kibazo nabonye ni ryari noneho umuntu iyo umuntu we yashatse kuvaho mu kazi nicyo ndangirijeho. Baravuga ngo igika cya nyuma ngo ibiteganywa mu gika cya kabiri n'icya gatatu ni byose byo gusezererwa ngo byo kugenda nyine by'ingingo byubahirizwa no mu gihe ndishyi zigomba gutangwa n'umukozi washesha amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Tone ukuvuga ngo wowe wahagurutse mu gitondo gutereka ntahe bishingutse mu ukagenda ushaka kugenda wanditse ushaka kugenda utanditse. Ntugenda utanditse uzafatwa nk'uwataye akazi ariko bazabanza bakwandikira bakubaza. Niba utagira adresse baba baziza umukoresha agomba kumenya ahantu tuwewe n'icyo ashinzwe akwandikire. Ntafite uburenganzira bukubwira ko wataye akazi atari kwandikiye ngo bimenye.
iyo atahazi cyangwa ashaka umwise cyangwa gitifu w'akagari niwe wemereye gusinyaho akayikuzanira iyo baruwa ukavuga uti narabivuyemo. ubwo ni umuntu ugiye atavuze. reka tufate ko ugiye yavuze akandika bari uyu munsi mu gitondo atatazi. icyo gihe niba hamaze imyaka iri munsi y'itanu umukoresha yemerewe kumukurikirana aho agiye akazamuha kuko nta nteguza yatanze, akazamuha y'amezi 2 y'umushahara. yaba arengeje imyaka 5 akazamuha 3. ngira ngo ndabona Mutoni aracyabaza kuri kiriya kibazo turakoze. nako atanga hagati ya 2 na 3 kuko ibi biri muri cya kintu cy'indishyi. iyo ugiye utavuze imyaka yose aho hamaze itaragera ku 10 afite uburenganzira bwo gucaginga amezi ari hagati ya 3 na 6. umukoresha akakureka. umukoresha ni ubwo ukwezi. uretse ko nyine abakoresha benshi batajya bijyamo ariko arahunze umubikira bikoze rwose ayobora ikigo gukurikirana aho wagiye mu kazi ahandi hantu ushobora gukurikirana akajya kubibwira umukoresha bakazaguhemba bamwishyura. umukoresha ntabwo yemerewe gukata umushahara wawe. nta muntu yemerewe gukora ku mushahara w'umuntu atamuhaye procuration. ngiye ushobora kunsanga aho nkora ukabibwira boss uyu muhera mpemukiye. boss ashobora kuvuga ariko uri ruharwa uri inkundamugayo bikaba byatuma ntangira nabi. bikaba byatuma abana ariko ntabwo boss ashobora gufatira ku mushahara wanjye ngo ujye kwishyura umukoresha wa mbere. cyeka ari umuhaye ubwo burenganzira. ikintu yemerewe gukora gusa ni amafaranga ya RSSB bwiteganyirize na Rwanda Revenue. andi yose utanga procuration kugira ngo yakoreho. yego gusa hano Mutoni nubwo akibaza sinzi wenda niba we yaba yari yarahagaritswe ku kazi cyangwa se yerukanwe kuko ari kuvuga ati murakoze kunzwa n'ubwo ngenerwa iki. bagenerwa iki? kubaza icyo agenerwa. yari yabajije ngo umuntu ufite kontra udafite kontra ariko amaze imyaka 3 akora adahagarara akaba nta masezerano yagiraga bigenda bite? amategeko amuvugaho iki? ngira ngo amusobanure yuko aramutse afite icyemezo cyose cyerekana ko yahembewe aho hantu cyangwa se hari abamubonye cyangwa se hari ubutumwa yagiye yoherezanya na boss bigaragaza ko yakoraga aho ngaho, bivuga yuko nawe iyo bwonyine ubwabyo ni bari nka kontra. abari kontra. yego ariko uri hano arabaza ati aragenerwa iki niba yarirukanwe sinzi ubwo wenda yatewe n'ikibazo afite wenda yaza kumbwira nyuma ariko tuvuge ko ahagaritswe. yego icyambere cyo agomba muri byo bintu nakubwiraga by'ibimenyetso agomba kuba afite ikintu cyerekana. yego tuvuga ko bwarabifite ibyo bimenyetso arabifite. agomba kuba afite ikintu cyerekana d'abord ko arengeje umwaka. kuko umukoresha ashobora kuvuga ati ndabyemera ko wankoreye ariko watangiye ejo bundi agahita amuha amezi 15 y'integuza gusa. yego akavuga ati ashaka kumufenta nawe ntago ari abana bakoresha. nabo ati ngiye gw'imisi 15 y'integuza. kuko itaramara umwaka twabibonye hariya iminsi yose ikurikiranye y'umwaka uhabwa icyo bita gusa integuza. integuza yo mu itaramara umwaka mu kazi ni iminsi 15 urengeje umwaka ni iminsi 30. mwibuke ko bya bintu twagiye tuvuga kare y'amezi tuvuga ngo 2 3 bashyiraho n'integuza y'ukundi kwezi. niba hamwe twavugaga ko bagwimperekeza bagusezereye batarakuteguje aho batagusezereye kubera impamvu zinizi zazi nitwavugaga z'ubukungu na tekinike bahita bashyiraho n'ukwezi kw'integuza. y'amezi 2 akaba 3. uyu mukobwa umuvandimwe rutubajije ikibazo cye niba arengeje umwaka bakaba bamwirukanye mu buryo bunyuranyije n'amategeko. yego ngo bavuga ko ari 3 bundi hagati y'amezi 3 na 6. umukoresha ashobora kugufenta akaguha 2 ukagira ngo ni yandi bita imperekeza. yego kandi akugomba indishyi ko yirukana. ashobora kuguha 2 ukagira ngo birahagije utereka njyanayo kandi n'ubundi agomba kuguha 2 kongera na kwa kundi kumwe kw'integuza ubwo na 3 kuko utari wageza ku myaka 5. so we rero ubwo ngubwo n'ubundi abonye amezi 3 amezi 3 uko yabyita kose yabyita indishyi yabyita integuza ko n'ubundi biragwa muri 3. yego ariko gucyo gihe cyo guhaye bakita indishyi ntabwo cyitwa integuza. ntabwo cyitwa imperekeza. yego nicyo yabona. undati nitwa Frank. twibutse ko abantu ushobora kohereza ubutumwa bwawe kuri 0786685003 wanahamagara nta kibazo. ati nitwa Frank none se umukoresha utanga kontra za stage kandi aziha abakozi basanzwe umukozi afite ihe ngingo imurenge.
kontra za stage. Yego ubona ngo afite abakozi ariko bavuga yuko ari nka stage, bari muri stage. Biterwa n'icyo mwumvikanye. Afite kontra n'icyo bita amasezerano y'akazi. Kandi kontra ni ubwumvikane bw'impande zombi. Yego. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko usinyira kontra gutya ugashyira agasinyatiri kawe ugomba kureba ibirimo. Yego. Ibirimo ni ibiki? Handitseho ngo amasezerano y'akazi. Hari icyo bita amasezerano yo kwimenyereza. Yego. Ubwo ni stage. Hari ayo bita abitigana n'iki mushaka, hari amasezerano ya consultants. Hari amasezerano, rero wowe mukozi twumva no muntu. Okay. Hello? Ngivuye. Wowe mukozi ni inshingano zawe zo kumenya ngo ngewe simbisinye amasezerano, sinye kubera ko ntago ari kwimenyereza akazi, nta masezerano y'akazi. Ariko abantu benshi muri kontra baragorwa cyane, kuko kenshi usanga twese twinjira mu kazi wenda tukababaye, ugasanga ntitunabireba ibyo bintu byose, usanga niyo mitego igiye irimo ntabwo tubashije kugira gute kuyibona. BTN, alo? Alo? Yes, turakumva, waramutse neza? Sinzi ikibazo afite. Cyo kimiyaga. Birazwi ko abakoresha ufite amafaranga aragutwara nyine. Arakugerageza n'abantu biburiye akazi agahita ajya amaterekamo ingemo nitwe ko ndi muri stage ati nkorera ibyo 200 kandi ari gukora 400 n'urugero. None wagira akazi utari kuko ndeba nimo ndarengana nzabigenza. Donc ni ikibazo gikomeye cyane. Uwemeye gusinya amasezerano nitwe umustagiaire. Igihe cyose uzaba utakibishaka uzandika usezere ubuguti bivuyemo, cyangwa wongere uganire na boss ku masezerano. Utari ko ngenda ndashaka mu masezerano y'akazi angana ya stage yo kwimenyereza, kandi numva ntakiri muri stage narangije kwiga mfite impamya ubushobozi yanjye, cyangwa se igihe cya stage cyararangiye cyameze 6 n'urugero. Yego. Ariko warabisinye vraiment ingingo ikurengera iragoye. Igisigaye ni ukuvuga uti nkeneye amasezerano y'akazi asanzwe. Ahubwo ati rero niba utayashaka igendere. Ariko ubwo ni ikibazo, ni ukuvuga ngo umukoresha nawe uramutse usuwe n'umugenzi w'umurimo agasanga abantu bose bakora stage aho. Bakora stage kandi nicyo gikomeye cyane. Ubu abakozi ukoresha stage umuntu imyaka 10 n'urugero, imyaka 5 se. Nawe hari bimugonga iyo yabiganirijweho n'abantu, ariko stage ziba zemewe amategeko y'umurimo. Hanyuma undi aragira ati umuntu asinye kontra ariko ataratangira akazi aba yemerewe kwishyurwa umushahara. Tujye twumva umuntu agiye umuntu akugana abantu nasinye kontra ariko ntisindatangira. Gasaba umuntu ashize nk'amezi 2 asinye kontra ariko akaba ataratangira ataratangira nk'akazi. Bijya bibaho, sinzi niba wenda ibyo muri ibi bintu ingingo y'amategeko ingiye turiho. Iyi ni itegeko ry'umurimo rijyana n'ibigo byigenga. Mu by'ukuri ntabwo ari rijyana n'abakozi ba leta. Abakozi ba leta bagengwa n'icyo bita statut y'abakozi ba leta. Mu bigo byigenga rero umurimo, umushahara ni ikiguzi cy'umurimo wakozwe. Rero umuntu asinya amasezerano y'akazi akataratangira akazi ntabwo yahembwa. Yashaka kwitwa umukozi w'ahantu ariko ntiyahembwa kuko ntabwo yahembwa. D'abord biterwa n'impamvu umuntu atari mu gukora akazi neza. Wenda niba ari nka projet wenda ntiranatangira cyangwa iki. Nacyo yitwa umukozi ntahembwa kuko ataje mu kazi kuko ntabwo baramuhatasi, ntabwo aratangira ariko ntiyahembwa. Kereka amategeko y'ikigo bigukundi. Afite handi bavuga ngo amategeko y'ikigo bigukundi ibyiza byose wakorera umukozi biremewe. Bashobora kumuhemba ku bushake bw'umukoresha. Ariko nta tegeko ribwira umukoresha ngo ubwo umuntu yasinye amasezerano y'akazi muhembe nubwo yaba ataratangira gukora. Ubwo bitewe none impamvu kuki wasinyishije umuntu amasezerano y'akazi ubundi wowe nta mafaranga ufite yo kumuhemba. Ariko ujya mu mukoresha nawe abe kavati atagira ikibazo mu minsi iri imbere umuntu akazamurega ngo nakoze ahantu atangira kumemba hashize amezi 5 ashobora kubivuga gutyo. Umukoresha agomba gushyira kandi dokima cyangwa ibaruwa mubwira ati kubera impamvu z'ibi n'ibi umuterankunga akaba ataraza iyi minsi yavuze ikaba itarabaho. Nkandikiye nkumenyesha ko amasezerano yawe y'akazi afite agaciro ariko utazahemberwa
kubera ko akazi kazatangira iki n'iki. Yego, ariko uzatangira kuko ntiyasesa abantu kibutsa abantu bajye basoma kontra, basome kontra uhere hejuru urebemo urebe ikintu amategeko abenshi bisomera umushahara, abenshi bajya kuri kote y'umushahara, n'abatari bareba umushahara ntibabone ko uwo mushahara hari amafaranga azagenda avaho bigasigara neti andi mafaranga runaka bitewe ajya muri za RSSB. Ari nacyo hano umuvandimwe yabaje ati nitwa icyo nshaka nsobanurire, iyo wirukanwe mu kazi ukabarega ugatsinda urubanza uhabwa y'amezi 2 atarageza imyaka 5 hakiyongeraho n'indishyi y'akabaro. Mudusobanure ku kintu cya RSSB se cyo amategeko akivuga hiki. ngo icyo ushaka kunsobanura, iyo wirukanwe mu kazi ukabarega ugatsinda urubanza ugahabwa amafaranga nyine amezi 2 utarageza imyaka 5 hakiyongeraho indishyi y'akabaro. Mudusobanure ku kintu cya RSSB. Reka tube dutandukanye ibintu bibiri. Umukoresha arakwirukanye akurenganyije, ugiye kurega uko bivugaga. Nujya kurega ntabwo uraba urimo kuregera imperekeza, uraba urimo kuregera indishyi y'akababaro kuko nta kintu yaguhaye. Ubwo uraba urimo kuregera y'amezi 3 kugeza kuri 6. Ntabwo urimo kuregera 3 gusa, uraba ushaka 6. Nugira amahirwe umucamanza avuga ati tuguha 5, nkugeneye 5, nkugeneye 4 cyangwa se nkugeneye 3, ntajya munsi yayo. Mu byo uregera rero ufata na RSS batakwishyuye yose, ukajya muri RSS bifite tin number, ukagenda bakaguha historique y'amafaranga yose ukayaregera ukayashyira total yose uyishyira mu byo uregera. Uregera amezi 6 umushahara ajyanwa no kwirukanwa mu buryo bunyeje n'amategeko. Ndaregera amafaranga 600 ya cye social y'imyaka 2 no gutyo. Nubango ari amafaranga ya RSSB barongera bakayagusubiza ari bashyira kuri konti ya RSSB, bayishyira kuri konti ya RSSB. Okay, uyashyiraho ninde afite yitsinze umukoresha ahita yatsinzwe kugira ngo yirinde ko wenda tuvuge wenda baragiye bayagutangira, hanyuma iyo bagiye gutangira nta kibazo kiba kirimo agumamo, hanyuma ukazayabona ute? Nicyo kibazo afite se ngira ngo ubwo ni ikindi kibazo cy'ikintu ugiye umuntu atanye kubonera pansiyo kurya amafaranga ya RSSB. Byo twazakigarukaho dufite itegeko rya RSSB risobanura neza, ariko iyo hashize imyaka 15 ubundi ukora ufite uburenganzira bwa kuri ayo mafaranga, ariko nazabisobanura neza turi mu kibazo wenda ubwo aho wari uvuze igihe umukoresha wari igihe runaka umukorera ariko ataraye gutangira amafaranga ya RSSB, atarayatanze ukora totali ubuyizi, hanyuma ukayishyira mu kirego nayo ukamwishyuza nayo bakayashyiraho. Okay, ngira ngo urabizi ko ibibazo hano nubwo uba waje muri mine na kariyeri, ariko ibibazo bifata ahantu hose. Ati ni Josiane n'abakora mu kabari imperekeze yabareba cyane, nabirabareba cyane. Ariga iyi tegeko yigenga umuntu wese ukora ufite ahantu akora, buri muntu wese, ntabwo ari vuga ngo uhere iri tegeko nuko tubitangira narabisobanuye kera. Iri tegeko ryarakururuye rigera n'ibyo bita muri informal sector. Izo nubwo umukozi wo mu rugo uyu munsi wa none ubundi yavuye ko bita amasezerano y'akazi. Fete iri tegeko riratsimbara kugenda bita amasezerano y'akazi. Umuntu agomba noneho n'umushahara, umushahara wo turacyabonegosiya, ntabwo abantu baracyabirukankaho. Nicyo bita umushahara w'ifatizo cyangwa se minimum wage. Ariko umukozi wo mu kabari nabo nabakoze nk'abandi. Buriya mu tubari bakoreshwa nabi, nta masezerano bagira. Cyo ni cyambere, bagukata amafaranga, umukiriya arakugendanye atishyura, abantu bajya mu kabari ntibishyure akagenda mu ibanga, ikirahure kiramenetse ngo cyishyure. Biriya bintu byose ntabwo biba byemewe, kereka byaragiye mu mategeko. Hari ikigo nayo yagaragarijwe umugenzi w'umurimo k'umukozi umenya ikirahure. Hari ibintu byinshi ariko aya mategeko arabareba. Arabarengera. Ngira ngo yabyumvise. Muto narongera ati nishimiye ubufasha mukomeje kuduha, none se iyo umaze iyo myaka 3 ugahagarara umukoresha ntaguherekeze, hanyuma agashaka ko none haguha kontra y'amezi 3, ibyo byatuma atamanza guha imperekeza za mbere. Umuntu itatonura mwibuka numwe afite kontra gusa ariko ukaba nta hantu ufite nyine yanditse saneri yose ko yazahaye tanaze kuduhamagara, afite byinshi, numva afite ibibazo byinshi bigenda bishoranye. Ariko tuvuge umukoresha aragukoresheje, umaze imyaka 3 nta masezerano,
aho byibukiye rero ngiye kujya mbaha amasezerano y'amezi 6. yego uzi icyo bivuga? Icya mbere cyo kiba kibyihishe inyuma, abashaka kuzakwirukana ku neza, yego ko ntabwo amezi 6 akarangira yanditse y'amasezerano arangiye, umukoresha afite uburenganzira bwo gusubiza mu kazi. urabona ko we na 3 bashaka kuba bamuhaye yeswati niyo kaba kumwe, ariko ubwo anashaka uburyo bwiza bwo kugira ngo umuviraho. Nubwo reka mbanze impamvu imbi zihishe inyuma ndashyiraho n'inziza ne kuba pessimiste. yego donc impamvu yaba yihishe inyuma y'ibyo bintu ukunze kubaho nuko abona ko atakigushaka, kandi aramaze kubona ko atazakwirukana, uko nakwirukana bizasakuza, ntazafata kutamukorera amategeko uri kugenda uyasobanukirwa. ushobora usanga yanaguhembera kuri konti, ndetse umuntu yaguhembera kuri konti ubwo mutoni sinzi niba aho bamuhemberaga. Hari ubundi umukoresha w'umubingwa kambanze mubwiye, umubingwa arabanza akagira ati, arabanza akagukoresha nta masezerano y'akazi, yego akaguhemba mu ntoki nta hantu usinye, akirinda message yose ishobora kumuvaho iguha amabwiriza, akirinda kuguhembera kuri konti, ibintu byose bizasibanganya ibyo bimenyetso, akakibagiza ko muri icyo kigo harimo abakozi bakoramo, akibagiza ko hari abaturage bakubona ujya ku kazi, ko nawe iyo umaze kumenya ko ibimenyetso byose byemewe ujya n'umuntu wisubirishwa aho ngaho ucuruza nk'icyayi, ukajya umusuhuta ngiye ku kazi, abantu bakaba bazi gukora aho ngaho. Ariko tuvuge ko imyaka 3 irashize, aravuga ati ngiye guha amasezerano y'amezi 3. Hari umuntu uri kuri telefone ka allo, sinzi ko niho biragenda. Ayo masezerano y'amezi 3 aba agiye kumuha ikibyihishe inyuma hanini nuko ashaka kumuhagarika. Yego uko yarangiye baraguhagarika. Bigenda bite rero? Uramubwira uti banza usese amasezerano ya mbere. Yego niko bigenda nsezerano. Ni nacyo yanabazaga ati sezerano ntahe ntabwo byemera, uravuga uti no ntabyo nshaka. Ubundi uravuga uti aya masezerano y'igihe kizwi cy'amezi 3 sinyashaka kuko narindi mu gihe cy'amasezerano y'igihe kitazwi. Nsezerera nurangiza ntangire bushyashya. Yego kugira ngo cyo mutanazamubwira. Dore umuntu haza no gutanga nimero iyo birangiye dutanga nimero, umuntu akumva uko ashobora no kuvugisha ku ruhande. BTN allo allo, mwayire mwaramutse? Yes Kadenesi. Ye turakumva neza. Turakumva Kadene. Hari igitekerezo cyangwa ikibazo? Niba ari ikirere sinzi, ngira ngo Kadenesi nayo mbonye yohereje n'ubutumwa. Asoma ubutumwa bwe ubwo aze kuza no wenda kongera guhamagara cyangwa se aze kongera kohereza ubutumwa katwumva. Allo allo, banza ari network. Kadenesi mugasura muvugana. Yego ndashaka kubaza umuvandimwe yego umukozi wishe kontara y'umukoresha we. Yego umukozi wishe kontara ari umukozi wayishe kontara bivuga kuri kumukoresha kugira ngo n'iki yakababaro cyangwa se iki yakababaro rero bose wakoresha ngo umuntu waseshe amasezerano y'ikigega cy'umukoresha bikubiye muri kontara. Araza no kutubwira ko hari abantu bashinzwe kureberera abantu batazi gusinya kontara. Yego ngira ngo twakumvise neza. Kugira ngo nabura amasezerano n'abakozi n'abakoresha bibahiriza. Sawa sawa, urakoze cyane. Ngira ngo ibibazo by'umuvandimwe wabyumvise. Aravuga ati dukomerose dukomene n'ingasire ati umukozi wishe amasezerano y'umukoresha bigenda bite? Kwica amasezerano y'umukoresha no kugira gute? Muri context turimo. Yego muri context rusange iri generale nuko udakora ibyo ushinzwe gukora akakwirukana. Ubwo amasezerano mwumvikanye ntabwo yakoze arakwirukanye. Ariko tugiye muri context ya hano, wowe ubwawe usezeye akazi uragiye kugira ngo icyo ashaka kuvuga. Kuko iyo uvuze ngo kwica amasezerano y'umukoresha result iva mu nyine no kwirukana. Yego niyo mpamvu uyu munsi wa none kwirukana ushobora no kugenda, ushobora kwica nka control ukagenda ukaza ukamuga ati nsingeneye. Njye namubwiraga ni ibintu bibiri, kwica amasezerano y'umukoresha swat no kudakora akazi neza kandi itegeko ko bakwirukana ntibanagwemerekeza, cyangwa no gusezerwa mu munsi ndahagurutse ndagiye. Nugenda uzatanga imperekeza zijyana, uzishyura umukoresha. Ubundi ikintu usabwa kugira ngo ugende neza
niba utaramara umwaka mu kazi yego ukaba ushaka ko uva ahantu wandikira umukoresha umubwira uti ndakumenyesha ko mu minsi 15 uhereye uyu munsi nzahagarika akazi bityo nagira ngo uteguze yego ibyo biremewe nawe ugatanga preavis waba urengeje umwaka ukamubwira ukamaha iminsi 30 yego yashira ugasezera ukagenda ntabwo bakurikirana iyo umaze umwaka ni iminsi 30 umwaka urenga ariko yo ni telefone allo BTN allo yes waramutse neza witwa nduherereye Agitabo Jean Bosco ndi Rubavu yego aba umushoferi utwara minibisi yego yagarutse gukorera umugabo amezi abiri yose arashira birangira abwiye ngo nawe afite perime agiye kuyitwarira ariko urumva umuntu nanjye wari ukeneye akazi barampamagaye ati ngo tugure imodoka ndagenda ndayifata ariko urumva hagati aho nta masezerano twari dufitanye imodoka y'imujyanira za kontorore mva za kontorore nkomeza akazi birangira ayikodesheje none ubwo agiye kuyitwarira mwamfasha iki wari umaze igihe kingana gute ukora amezi abiri yaraguhembye nta kintu yigezemo rwose okay mbere yo kumusubiza reka nsubize abandi wari ubanje ikibazo cya nyuma ese hari abantu bashinzwe kurebera abantu amasezerano y'akazi bakayabasomera ubwo umuntu wese wabona iyo umukoresha abwiye ngo dusinyane amasezerano y'akazi ahubwo utabitekerejeho nyakubahwa nanjye iminsi 2 cyangwa 1 ugashaka umuntu akayagusomera dore ko kenshi hari igihe ushaka kuba hari ahantu ukora utazi trike amaze hari n'igihe bayakora mu cyongereza nubwo wabona kiza ariko gihenze kimwe kirimo imitego wazajya ze tumufashe nta kibazo hanyuma uwo wa kabiri warubajije wari ninde wahamagaye ndihamagaye allo BTN allo yes ndakumva Zari Kadenesi n'undi wari wongeye Kadenesi wow mugenzi wacu warubajije umushoferi yarenganurwa mu buryo bumeze gutya ariko numva ntamugiriye nama kuri telefone kugira ngo umukoresha atamenya ko bizagenda aze kumamagara ndatanga nimero ariko reka wenda bivuge muri rusange umuntu uramwishyuza kwishyuza no kujya gute wandika ibaruwa ukandikira umuntu wagukoresheje usaba kwishyuza hanyuma mukashyira amafaranga mwumvikanyeho iyo baruwa ukayimuha akagusinyira ko yakiriye ubwo agiye kumbwira ati iyo yanze se akayigucira mu maso BTN alo ari gato naramutse yako nabashaka nanjye mfite ibibazo byinshi bashaka nimero twaganira ndaza kuyiguha araza guha turasiga nimero ziwe ubwo uba uri hafi uzifate uraza kumuvugisha wa mugabo w'umushoferi n'undi wese ukora ahantu bakamuhagarika gutyo bandika ibaruwa yanditse ukuntu bigenda urayimushyira akagusinyira ko yakiriye umwishyuza amafaranga iyo yakiriye ni amahire iyo atayakiriye uyiha gitifu w'akagari akayimushyira iyo yanze kuyakira gitifu yandikaho ko namuhaye ibaruwa yanga kuyakira hanyuma ugatangira ikibazo cyo kujya mu nkiko ukajya kumugenzi w'umurimo akazamuhamagara nasuzugura wowe na gitifu bikajya rwego rw'akarere akanga ubwo kwanga kwitaba umugenzi w'umurimo birimo no kwishinja icyaha kuko araguhamagaje afite no mu nshingano ze kuba uwo murimo ni mu gukorwa aho ngaho yavuga ati n'ubuhagaze abantu bishyure bo kabyara hano hari umuntu wavuze ati nitwa Claude mfite akazi mfite kontra ariko boss yanze kumpemba hashize amezi 4 kuva najya mu kazi yanyimye n'izindi frais twumvikanye kandi niboneye akandi kazi ubu ngiye nazamuregera imishara yanjye cyane icyambere ariko azagende mu buryo bwemewe n'amategeko we nayandikire boss umunsi none yanditse ibaruwa sinzi ahantu akora afite ibibazo babaza ahantu akora ntago yahavuze byose ngo abishyiremo ariko mu buryo buri administrative niyandike ibaruwa yandikire boss imishara yanjye impamvu kwaka imishara yanjye narangiza bisobanure byose nakoze itariki ni kugeza uyu munsi none sindahembwa yibuke ko umukozi agomba guhembwa bitarengeje itariki ya 7 y'ukundi kwezi ushobora kumara amezi utarahembwa
iyo nyandiko akoze amenyeshe umugenzi w'umurimo amuhe kopi w'akarere akoreramo narangiza ahe n'uhagarariye abakozi mu kigo bamwe twita intumwa z'abakozi yego ubwo arabatangiye inzira za administration hanyuma nibirangira ubwo yiboneye akazi nyuma y'igihe gitoya atanga imperekezo yego atanga integuza yego ndakumenyesha ko ngiye kuzagenda iminsi 15 ndayiguhaye ngiye kuva ariko akagenda yarangije kwandika yabaruwa narangiza rero yigendere ajya gukora kandi kazi ahantu hanyuma amurege we biranoroshye n'iminsi 15 ko yarataramara n'amezi amurege ari hanze rwose kuko ntabwo yagenda ngo yivumbuye ngo agende oya umukoresha yakorega ko wataye akazi cyo ni cyambere kandi gukurikirana akabana kugendaho ngira ngo Claude arabyumva inzira zabinyuzamo hanyuma ati nk'abakora akazi gaciritse kadafite control nko mu rugo sari itegeko ribarengera n'igihe hashize imyaka 3 mukorana ngira ngo nabyo bavuze yuko akazi ke kose umukozi wo mu rugo nawo ntabwo bakiri mu cyo bita informe bagiye muri formelle yego ingingo intangiro ziri tegeko zirabivuga abakozi bo mu rugo abantu benshi nyine bazi ko nta burenganzira bwabo burabona buri aho ngaho ariko buriya hari ikintu cyitwa minimum wage ni umushahara fatizo ubu barimo kuwurebaho leta wenda nusohoka kusanya n'amafaranga bagomba kuba bahembwa make kandi bakorera akazi kenshi ariko ranabareba nabo uyu munsi wa none wagombye kuba ufite umukozi wawe unamutega ibi ngiye kuvuga nyine ntibikorwa ariko itegeko rirabisaba ko unamuteganyiriza rega nayo umukozi nk'abandi ndati none hari igihe umuntu yirukanwa ku bigo biri privé nabo barebwa n'itegeko Damascene Ndiburenje privé yese mu bigo biri privé kandi bituvuga nyine ari itegeko ry'abantu bakora mu bigo bya privé iri ryose ramureba ibi bituvuga cyeka niba ari amashuri ya secondaire ariko yose ni privé ni private biramureba ngira ngo Cadence yabanje kwandika ubutumwa bwa ati ni Cadence mu gasorese kuki habamo amahirwe y'umucamanza kandi hari byo kontara ivuga hagati y'umukozi n'umukoresha ariko dukomurusyo tutibagiye n'ingasira umukozi wisha amasezerano itegeko bivuga iki ngira ngo twakivuzeho ese watsindiye arare irayasoresha ayo mafaranga Rwanda Revenue irayasoresha cyane Rwanda iyo bagiye kwishyura abaho na Rwanda Revenue ayayo kuko biba bikiri muri cadre y'umushahara yego na Rwanda Revenue abyumve neza mwaramutse bitera mbarizi umukoresha guhaye amasezerano agaragaza ko uzajya wishyurirwa TPR SSB ubwo narama nyuma wajya kwivuza ugasanga ntarama wishyurirwa ubwo byagenda gutenda donation Kayonze urabibaza urabimubaza afite abantu benshi bakunze kubaza mu magambo bakavuga ati tuzabikora ariko ubundi babonye kwibaza byagera hagati ukandika ibaruwa isaba rama zawe kuko ni itegeko umukoresha agomba kwishyura rama rwose igihe cyose ubona murengeje abakozi murengeje 7 yes bati nkoze mu kigo runaka dukoranye igihe kingana n'imyaka 6 birangira bagabanyije umushahara guhindura kontra bisaba iki aruze ngo bagabanyije umushahara nyuma amaze yakoranye ikigo n'imyaka igera muri 6 nyuma baza guhindura umushahara abazaga se guhindura kontra bisaba iki guhindura umushahara ni ibintu bibiri swat murabiganiraho umukoresha batidira ubukungu umeze nabi ibintu ntibigenda neza dore akabikwereka cyarangira akavuga ati numva nagukora kuri 400 ngishyana kuri 200 n'urugero urabyemera cyane ntabwo byemera tinya ko wanjye ntabwo byemera iyo utabyemera asesa amasezerano akagwazamperekeza twavuga cya gihe muri za ngingo ya ngingo twavugaga akaguha imperekeza wabyemera mukajyana yego ariko abishyira mu nyandiko akantu bita nka dendu mashobora guhindura amasezerano yose ukabifite muri machine yego bako amasezerano yabaye umushahara wayanaye yego cyaza kwandikira bari vuga ngo kontra birakomeje umushahara wavuyeho ku mafaranga yanaya ubaye amafaranga yanaya bikaje mu nyandiko igomba kuba biri mu nyandiko Josiane wati maze imyaka 4 nsezerero nta mperekeza ntawe n'imisanzu nasanze ntayo bari bakintangire maze imyaka 4 naye byararangiye mwibuke ko kujyana umushahara ku ngingo ya 70 sinibuka neza ariko umushahara kijyana n'umushahara ku kirekarama gikorwa mu myaka 2 uhereye igihe kereka niba Josiane yarigeze abyandika asaba ibyo bintu iyo wanditse akabaruwa gusa kabisaba imyaka 2 bitarashira yego niyo yaba yanashize ariko ibiri ibanza warakanditsemo ako kantu ariko niba yarishishikeye yego ubu ntacyo yabona
umukoresha ngira ngo ubwo Josiane ikibazo cye nawe acyumve yumve uko kiteye, ubwo wenda ashobora kuza kongera kubaza ese umukoresha ashobora kukwirukanira kuri telefone mu gihe amasezerano mwagiranye yarangiye akakubwira ko asigaranye amezi 2, ese izo mperekeza bisaba ko banza ukazikorera? Rega ubu ikibazo cy'abakoresha dufite mu Rwanda benshi ntago bitwara neza imbere y'abakozi mu buryo bwo kubahana. Buriya umuntu kwikona kuri telefone abagusuzuguye. Abakoresha rero abakozi benshi nabo iyo babwiye kuri telefone ngo ntuzanguke mu kigo nawe aragenda, ntago ari byo. Ngiye uyu mufitanye amasezerano y'akazi usubira mu kigo, basubira mu kigo akanga ko binjira, ukabonye ibimenyetso by'uko yanze ko binjira, ashobora kuba umuzamu ngo ntiyinjire. Okay, good. Umuzamu ukafite ukuntu ubyanditse, umuzamu ukamwandikira umuzamu yanze ko ninjira, akigiye akwandikiye abwiye ko atari gushaka mu kazi ke akuruka nawe ubundi akubwiye kuri telefone ukabyemera, akorega ikintu bita guta akazi. Rwose yashaka gukorega ko ataye akazi kandi hanyuma ugahita ari wakubujije kuri telefone. Abenshi ndababwiye subira mu kazi, ugende niba kubuza wandike ibaruwa bivuga ko umuzamu yakubujije kwinjira mu kazi, yandikira umukoresha niba ko winjiriza iyo baruwa ushaka igitifu w'akagari ari gutwara umuntu yanze nayo wanyuma. Alo bano wanyuma mwaramutse neza? Mbabaze. Yego, witwa nde? Reka dusoze ngira ngo reka dusoze, turasiga telefone. Ikindi buri gihe tuba turi kumwe hano, ngira ngo ubuhari buri wa mbere ibibazo bibike. Na Mutoni yarambaje ati se uri hano ryari, ikiganiro gisubiraho kiba kiriho ryari? Wenda reka dusoreze kuri ubutumwa ati Augustin akora uruganda rumwe ntavuze izina, babasezera abakozi bose nta merekeza kandi bari bafite kontra, bagisha inama y'inzira banyuramo ngo barenganurwe. Mwumvise inama banyuramo ngo barenganurwe, urumva barabasezereye kandi bafite kontra, ubwo inama wabagira nize nawe dusorezaho. Barasezereye kandi bafite kontra, hanyuma nta merekeza babahaye, nta merekeza babahaye, ubwo buryo nyine ni ukuzaka baragisha inama y'inzira banyuramo, bo bamaze kuba basezererwa. Inzira banyuramo bwa mbere bandika ibaruwa yishyuza ibintu byabo. Iyo baruwa bashobora kuba wenda batazi kwandika twabafasha. Bamara kwandika iyo baruwa bagaha kopi umugenzuzi w'umurimo buri gihe n'abakozi n'intumwa z'abakozi mu kigo. Nyuma y'iminsi 7 yagera bakasaba umugenzuzi w'umurimo noneho ko yabahuza nawe, bakajya kwita umugenzuzi w'umurimo n'umukoresha. Iyo byanze byose bajya mu nkiko. Hanyuma ikiganiro cyacu kiba buri wa mbere nyuma ya BTN Morning Live guhera ku isa nyuma ya sport incamake za sport, tuba turi kumwe na Jean Marie, ariko ikiganiro kikaza gusubiraho kuwa gatanu ku isaha n'undi y'isa 2:15. Ikindi umuntu yabwiye nuko ikiganiro mu gisanga kuri YouTube channel yacu BTN TV Rwanda, kiba kiriho ushobora kujyayo ukakibona, ndetse n'ibindi biganiro twagiranye na Jean Marie nujya kuri YouTube channel ya BTN TV Rwanda uzayibonaho. Akenshi twari uburyo twabaye nk'abasubira inyuma, ariko amategeko twari tuyagerereye, ngira ngo n'abandi babijyamo bakabireba neza. Ngira ngo Jean Marie nagushimiye cyane. Murakoze cyane. Abantu bakomeze urabaha nimero ya telefone bashobora kubonaho, ndetse n'abantu banagusanga bakomeze bohereza ubutumwa bwabo, tuzabuhereho kwa mbere gitaha. Ni byiza ko abantu bamenye amategeko, kuko abakozi bafite icyo cyane cyo kurengana, ariko rero n'abakoresha nabo barengana ko batazi ayo mategeko, akumva ko ibyo akoze ari byo agize amahirwe nawe akajya kurikira kino kiganiro byajya bimufasha cyane. Nimero yanjye ni 078862 0843. Hanyuma ibiro dukorera Kimironko, mu nyubako yahoze ari Beka, niho abantu twabonanira. Ndibutse ko twe mu by'ukuri tuvugira abakozi, dufasha abakozi bacukura muri mine na karere mu Rwanda, nibo mpagarariye, nibo mvugira. Noneho rero abandi bakora mu bindi bigo twabafasha ku matelefone, ariko ubundi umukozi wo muri mine we ubufasha bwacu bwose buri direct, we turanamufasha tukanamuherekeza mu nkiko tukamugeza abantu hose, kuko aba ari umunyamuryango wacu wa sendika.
murakoze. Ngira ngo nibyo turagushimye cyane. Ni 0788320843. Ushobora kuba ufite ikibazo ariko utaba muri mini na kariyeri, anakugira inama akakwereka wenda n'inzira zindi wacamo cyangwa sabo wareba. Ariko by'umwihariko abo muri mini na kariyeri bo mushobora no kwigira ku biro byabo ni Kimironko hafi ya MTN yakoreraga. Wahamagaye n'izo nimero nyine 07883208 akabanza bagahamagara 43. Yego, umwanya wo kuba turi mu biro nabo ntabwo upfa kuboneka. Yego. Ya ubwo rero Jean-Marie, naho kuwa mbere utaha Imana ikiduteje ubuzima cyangwa se n'akazi kadukundiye. BTN Morning Live nahanga isorerwa. Ndashimira Latifa twabanye ndetse na Gilles Craig watugejeho amakuru ya sport ndetse na Irene wari uri kubanga bw'ibyuma. Ibiganiro bya BTN Morning Live bya BTN TV birakomeza cyane cyane kuri social network zacu BTN TV Rwanda, YouTube, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Hose amakuru ugenda uyabona ataravaho akavumbi. Ngira ngo rero ngiye yari Karera Kayihura, naho mu biganiro bitaha mugire umunsi mwiza.